Umva ko ninjiye munsi birangiye ubuse komanga ahangaha si ubwo. Amafaranga wayabonye? Eh? Ok, na za kontineri n'ubushe ngo zigeze mu nzira, ziriho ziraza. Zigeze mu nzira, nta kibazo. Ubwo ngubwo après midi turi buze kubonana. Ok, sawa. Surprise! Ese ubonye, ariko reka mfunge umutwe mbikora. Jya kureba uwo muntu igihe akumangiye, ntabwo wamwumvise? Eh? Jama wamaze. Hey, what happened? Ubundi abo ni bande? Ubundi mwebwe bite, muba muza mutesha umutwe abantu? Nshaka abantu bawe. Ndetse bande? Nshaka mabuja. Mushaka iki? Nshaka mabuja rwose. Mukaze Reka muvangira abantu. fungura basi tuvugane, fungura basi tuvugane, fungura tuvugane basi, fungura basi. Nashakaga mabuja. Mushakira? Basi se wanyeretse ahari ngenda mushaka twivugane. Nshaka mabuja twivugane, ihangane ariko nshaka mabuja twivugane. Mbese njye mbwira, ndamubwira iyo. Ari hehe se basi? Wowe Ariko se wowe munyereke. uri mu biki? Bite byawe? Eh? Akazi naguhaye nako uzamu waretse umuntu akinjira, bite byawe? Mabuja, nashakaga akazi nyine, ahantu nakoraga baranyirukanye, none nabuze uko mbigenza. Nshaka akazi rwose. Akazi se kameze gute? Akazi ako ariko kose nagashobora. Ariko kose? Akazi ako ariko kose nagashobora. Ah, abakozi ndabafite, ndumva nta bandi bakozi nkeneye. Ese mabuja, uko kugira ngo urabona akazi mumpe, nagukatira n'indabyo, nzi guteka icyayi, yewe ndanagikaranga pe. Ibintu byose ndabizi. Mana we, ubwo umpaye akazi nagushimisha yewe we. Noneho uzi n'ikindi kigeretseho? Nzi kubyina. None urumva nyiri hariya utuje nakubyina, noneho ndaririmba. Kuririmba? Umva ibyo, yewe we, n'ibitari reka nze nkwereka wowe, ndaririmba. Mana we, akazi nakabonye we. Mabuja, ni ukuri kw'Imana, uzi numpa akazi. Yesu! Mbabarira. What kind of human being is this? Ansira we, shenge we. Ayé mi tèmi Saba bá imbabazi mi. mvuga ko ntazongera. Ah, ah, ansira. Oh my God. Ansira we. Kuva kera nari mu kigo cy'abasazi. Ubu se kandi avuye amuze akazi ni nkawe. Excuse me. Nishakiraga. Ariko se kuva ryari hano ari kwa Kabuga hariho haba inzererezi? Ibintu mbese umbwira wavuye he? Nyumvira n'ibyo bigambo. Mwana wanjye. Ahubwo nk'uko nabibonye. Aho se nawe nkuririmbire? Uri mwiza, uri mwiza, igitego. Rero ni ibiki mwa bantu? Si witonda se? Genda nabyo nkubyinira se. Karibu so, karibu so, karibu so. Mbabarira. No. Stamina. Oh, no. Naragenze nawe na koko uyu byo mbonye aha ngaho ni ibindi, ni urundi rwego. Akamabuno we. Eh, agatsinda kigira n'ibigambo. Urebe amabuno yawe ni nka bombe 200 zigiye guturika, bawe ni wari urenga wirukanka. Nk'aba ngaba. Uranyumvishije? Nk'aba. Simabuja, umuntu nk'uriya. Aha, aha. Oh, na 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 na. These nuts. Got him. Nawe ugiye, ntabwo bavuga ngo ugende, ntabwo wiyumvishe, ntabwo wumva Aho Ikinyarwanda. tujya turira ku mbehe imwe. Aha, ni ukuri bebe. Ibyo da. Nsangira nacyo, nsangira turira kumbe hano se, turira kumbe ibintu by'iki gihe nabyo byarasaze. Ese nkawe buriya uri mu biki? Gihe nakubwiye ntabwo wumva. Ariko nshaka akazi, mabuja. Umva, genza n'intebe numve ibyinzengere. Uvaye Claudine, zana iyo ntebe nawe. Nshaka akazi. Zana iyo ntebe. Kiracyari hano ma karame. Ese bite byawe ko mbona undebera umwana cyane, bimeze bite? Mabuja, ni ukuri pe, ntabwo murebye, ahubwo njyewe akazi kanzanye Umva rero ndagakora nkubwire. neza. Rwa condition, uyu mwana umurebe wirebe, akazi kakuzanye urakazi? Ndakazi cyane rwose, ndakazi Mugiriye pe. impuhwe kuko nabonye ukeneye akazi birenze. Murakoze mabuja, murakoze we, murakoze pe. Condition, uyu mwana ugomba kumureba ukireba. Serivisi agusabye ugomba kuyimuha kuko waje hano mu kazi. Ese niwe mabuja cyangwa niwe mabuja? What? Kirumva se kimubwira? Se mabuja, Ibyo yakubwira ntabwo niwe se ubyumva. Numva ingibi nabyemeye, nabyemeye mabuja. Iki gihe koko aho nageze hano babanza kunyicaza birute inzara pita gushaka zimwe, nibutse igitekerezo. Ese ntabwo ubugari ubutoya ari ndubuguhaye? Ubwo bugari butoya ari ndubuguhaye? Nyine nari mbanje gukuraho ubwanjye. Ubukuraho bwose, ndarakubwiye ko hari ubugari bwawe. Nari nkonje n'ubundi. Nacyo nibiza hano. Muba muri mu biki? Muba muri mu biki? Nyine njyewe nakuyeho ubwanjye, njyewe nakuyeho ubwanjye. Why are you running? Itsinda ruba. Why are you running? Wowe wari uri mu biki? Njye nari ndimo ndoza hari ibi, noza isafuriya, ntunganya n'ibyo ngiye gukora. Mama yariye, mama yariye. Nari ntarateka nyine uburisho bwo kurisha buriya bugari, mbona asohotsemo Amashyano agiye kuzajya arya mbere ntabwo muzi umwanya mufite muri runo rugo. Ntabwo muzi. Ese ni njye wamuzanye? Kishwana se cyangwa nzabajyane iwanyu mwese.